Samborgi
izina rya Yesu bongeye kugushima nanone uyu mwanya bongeye kuguhimbaza tuguhaye icyubahiro kuko niwe watumye tuzinduka
data tukaza kukureba. Turakwinginze mwami w'abami nguzubane natwe, turakwinginze nyiribihe data wa twese nguzuduhe ibihe byiza, ngwino ubane natwe murengezi w'ubugingo, ngwino ubane natwe uyu mwanya nyakubahwa, kugira ngo data buri wese winjiye mu nzu yitirirwa izina ryawe akubone mwami. Ntidusubire yuko twaje, ahubwo dusubireyo data wera tuvuga ko twahuye nawe, tuvuga ko twabonanye nawe. Murwayi ari aha hantu data reka kubone avuga ko yahuye nawe ukamukiza. Buri wese mwami uko yaje wamubonye data murengezi w'ubugingo, ndakwinginze ngo umuhindurire mwami ibyo yazanye atari byo asubizayo, ahubwo asubizayo mwami neza yawe, asubire nayo ubuntu bwawe, asubire nayo imbabazi zawe, asubire nayo yuko yahuye n'umwami. Data utegeka ibintu byose, witeka nyiringabo Imana, ndakwinginze ngo turi aha hantu nyakubahwa Imana, indirimbo ziharirimbirwa reka zibizo kuguhesha icyubahiro murengezi mwiza. Data uturengere mu ijambo, uturengere muyobozi wa gahunda, data umushoboze umufashe kugira ngo ibyo avuga ntaba ari ibye, ahubwo avuga iby'umutumwe, kuko aha hantu dutegereje wowe mwana. Tuguhaye ikaze rero, ngwino ubane natwe, ngwino uturengere, ngwino data wihimbaze, ngwino wihesha icyubahiro mwami. Turahari nk'abantu kukuzamura icyubahiro, turahari nk'abantu mwami kwibuka ineza yawe, turahari kugushima, turahari kuvuga mwami imirimo n'ibitangaza wadukoreye, turahari mwami Imana kugushyira hejuru mwami. Reka isi yose mwami data iguhimbaze, ivuga ko ari wowe mwami twagiye tukubona, buri wese yarakubonye ku ruhande rwe, buri wese yarakumvishije mwami. Natwe duhe gutega amatwi kugira ngo imitima yacu mwami data yuzuzwe ubuntu bwawe n'imbabazi zawe mwami. Ndakwinginze umurwayi wahageze mwami, reka mwami Imana indwara yisigara mwami ku kidendezi, kugira ngo data icyubahiro cyawe mwami gikomeze kuganza. Mitima yacu irishimye, mitima yacu iranezerewe, kanwa kacu kagiye kwatura ko mwami ari wowe wabanye natwe, kandi tugiye kwamamaza inkuru nziza yuko twahuye nawe mwami. Tuguhaye icyubahiro, tugukomera mu mashyi mu izina rya Yesu, amen.